bene data nogiye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi nogiye kunezerwa kuba ikaze muri umwanya mwiza utuba tuganira ijambo ry'Imana ritambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro byezweho nanjye Ineza John. Ubu gishikome twongeye kugirirwa n'ubundi wo kongera kumva ijambo ry'Imana muri uyu mwanya. Uwiteka wabikoze nahabwa icyubahiro. Reka tubanze dusenge hanyuma tuze tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana yacu kandi mubyeyi wacu mwiza, tugushimiye nawe uyu mwanya twongeye kubona ukuba imbere yawe. Dawidi yaravuze ngo kuba imbere yawe umunsi umwe burutira kuba iminsi myinshi ahandi. Nabwo tugushimiye ko uyu mwanya tubonye tugiye kunguka ibizadutunga mu minsi myinshi y'ubuzima bwacu. Mana rero ngwino tuganirize hanyuma turagushimirwa biciye mu ijambo ryawe. Mwuka wera tuganirize kurushaho Mana bitewe n'icyo wageneye ubugingo bwacu. Urakoze, turagushimiye, bisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Ikaze muri kino kiganiro, reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Abalewi. Tuzaza kuba dusoma ibice 18, turasoma umurongo wa 4 n'umurongo wa 5. Haranditse ngo, amateka yanjye abe ariyo mujya mwumvira, amategeko yanjye abe ariyo mujya mwitondera, abe ari byo mugenderamo, ndi Uwiteka Imana yanyu. Nuko mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye, ibyo uzabikora azabishwaho nabyo, ndi Uwiteka. Dusome nanone aya magambo, haravuze ngo, amateka yanjye abe ariyo mujya mwumvira, amategeko yanjye abe ariyo mujye mwitondera, abe ari byo mugenderamo, ndi Uwiteka Imana yanyu. Nuko mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye, ibyo uzabikora azabishwaho nabyo, ndi Uwiteka Imana yacu. Nishimwe kandi nihabwe icyubahiro ku bwa rino jambo tuve muri kano kanya. Turacyaganira nubwo tugenda dusatira umusozo w'igice tumaze tuganira, ivuga ngo nk'umukristo ukwiye kuyoborwa n'ubushake bw'Imana. Imana idufashe cyane. Umukristo wese akwiye kuyoborwa n'ubushake bw'Imana. Uwakiye Kristo mu bugingo bwe akemera ko aba umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe, akwiye kuba ayoborwa n'ubushake bwe. Imana idufashe cyane, kuko kuyoborwa n'ubushake bw'Imana nibyo bidutandukanya n'abandi, cyane ko muri iyi minsi abantu bose bafite burya ibintu bibayobora. Imana idufashe cyane. Ari uyoborwa n'isi ayoborwa n'ubushake bw'isi, ari uyoborwa n'umubiri ayoborwa, cyangwa se uwumvira ubushake bw'umubiri ayoborwa n'ubushake bw'umubiri, ari uwumvira ubushake bwa Satani. Nuko niko bimeze, ariko nk'abana b'Imana tuvuye kuba twumvira ubushake bw'Imana, kuko nibyo bikwiriye abana b'Imana. Uwiteka nahimbazwe cyane. Amagambo dusomye yatubwiye ngo, amateka yanjye abe ariyo mujya mwumvira, amategeko yanjye amateka yanjye aba ariyo mujya mwumvira, amategeko yanjye aba ariyo mujya mwitondera, aba ari byo mugenderamo, ndi Uwiteka Imana yanyu. Mu yandi magambo, dukwiye kuba twumvira amahame y'Imana nk'abana b'Imana, kuko mwibuke neza yuko turi abana b'Imana. Kandi niba turi abana b'Imana, dukwiye kuba twumvira amateka cyangwa se amabwiriza y'ubushake bw'Imana, kuko burya urugo rwose rugira amategeko yarwo. Rero niba tubarizwa mu rugo rw'Imana, dukwiye kuba twumvira amateka cyangwa se amategeko yo mu rugo rw'Imana nk'abana b'Imana. Uwiteka dufashe cyane. Hanyuma ku murongo wa 5 havuze ngo, nuko mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye, ibyo uzabikora azabishwaho nabyo, ndi Uwiteka. Umuntu wese uzumvira ubushake bw'Imana, umukristo wese uzumvira ubushake bw'Imana cyangwa se akabugenderamo, nibwo buzamubeshaho. Imana dufashe cyane, kuko niho tubarizwa. Rero ndakwifuriza shiti y'Imana kugira ngo uharanire kumvira ubushake bw'Imana, kandi uko bwa bumeze kose icyo bukwifuriza ni icyiza. Imana dufashe cyane, kuko namaze kubona neza yuko burya inzira z'Imana cyangwa se imikorere y'Imana itandukanye n'imikorere urugero y'isi cyangwa se ya Satani, kuko iby'isi ari ukuntu ubona bije byihuta ariko bitari burambe, ariko iby'Imana kenshi uzareba bisa nk'aho biza gake gake. Si uko Imana idakora, si uko ari inyantege nkeya, ahubwo ibigira ngo bize mu gihe gikwiriye kandi bize kugira umumaro ndetse binarambe. Imana ibashe cyane. Ariko usanga muri kino gihe cyacu umuntu ashaka ibintu byihuse, umuntu ashaka ibintu binyaruka, ariko ntabwo ibyo ngibyo biba bivuye ku Mana. Imana iyo idusubije ibizi igihe gikwiriye, igomba kudusubirizamo ndetse ikaduha n'ibidukwiriye. Imana ibashe cyane. Rero ndakwifuriza kugira ngo ubushake bw'Imana bwatinda, ubwumvire bwatebuka, ubwumvire kandi ubugenderemo, kuko nicyo gikwiriye abana b'Imana. Imana nishimwe cyane, kuko uzabyumvira
azabeshwaho nabyo. Uzagendera mu bushake bw'Imana nibwo buzamuyobora, nibwo buzamurinda, nibwo buzamurera, nibwo buzamushoboza kugendera n'Imana uko bikwiriye. Imana idufashe cyane. Reka dusenge Imana muri rino jambo twumvise, ariko icyo nkumva nkwifuriza ni uko wagerageza ugaharanira kumvira ubushake bw'Imana, ugaharanira kuyoborwa n'ubushake bw'Imana, kuko wamaze kwemera yuko Kristo aba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Kereka niba utarafata uwo mwanzuro, kereka niba utarakora amahitamo, ariko niba warimaze gufata gukora amahitamo yuko Kristo agomba kukubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ugomba kumvira ibyo Kristo agusaba. Imana idufashe cyane. Ukagendera mu nzira gutegeka, kandi inzira ze ziroroshye. Biravuga ngo umutwaro wanjye uroroheje, ngo ni umugwa neza. Bivuga ngo icyo Kristo adushakaho ni uko tumwemerera akadutura ibyari bituremereye, kuko nicyo cyamuzanye, ni kugira ngo akureho imirimo yose y'umwijima, akureho ibyaturemereraga, hanyuma tube kuba umudendezo. Ariko kandi umudendezo wacu uwe uwo kubaha Imana. Imana idufashe cyane. Reka dusenge Imana bwa rino jambo, hanyuma mwuka wa Imana ushobora kudusobanurira bitewe n'icyo yageneye buri mutima, buri muntu muri kano kanya. Turagushimiye Imana yacu nziza kubwira ijambo duhaye mu izina rya Yesu Kristo. Ritubwiye neza yuko uzumvira amategeko yawe, uzumvira amateka yawe, azabeshwaho nabyo. Dushoboze mwami wanjye mwiza kumvira ubushake bwawe, dushoboze kumvira amabwiriza, amahame akwiriye abana b'Imana, dore kuyagenderamo, kuko n'ubundi niwe udushoboza muri byose. Byiringiro bizima, utwambike imbaraga, utwambike imbaraga, udushyigikire, utwagure, kandi n'ukurwe mu ruhande rwacu, kuko uri mu ruhande rwacu mubisha ntawe, mu izina rya Yesu Kristo. Reka imbaraga z'Imana zinesha zibe mu buzima bwacu. Byiringiro bizima, ugiye kugira ngo tubashe kugendera mu mahame yawe uko bikwiriye. Iri jambo riherekereje imirimo n'ibitangaza mu bwoko bwawe. Umuntu wese uryumvise mwami Imana, ugende urisobanure kurushaho, hanyuma ribashe kugira umumaro kuruta uko turiganiye muri kano kanya. Urakoze, bisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Namwe umugisha uwiteka atagukomezwe mu buzima bwanyu. Mwakoze gukurikiza ikiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza John. Imana yamuri kumeze bagenda neza, kandi bitewe muri byose ndabifuriza kugubwa neza, ndetse Imana ikomeze ibashoboze kugendera mu bushake bwayo, kuko nibyo bikwiye abana b'Imana. Mu bihe byose nawe twaba turi hose, turusheho guharanira kugendera mu bushake bw'Imana ndetse no kubwumvira, kuko nibyo bikwiriye umukristo nyamukuru, cyangwa se umukristo muzima mu maso y'Imana. Rero Imana ibagire neza, namwe musangize abandi buno butumwa bwiza. Imana ibiteho, mwe musengere umurimo, namwe abandi bagire neza. Ni ukuri umurimo wose wagukora kubw'uyu murimo w'Imana, Imana ikugire neza kandi ikwiteho muri byose. Rero umugisha w'Imana ubane namwe muri byose. Shalom, shalom.